Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Carnegie Mellon bwagaragaje ko guhoberana kenshi bigira ingaruka nziza ku buzima bw'umubiri n'ubw'amarangamutima, ariko bamwe bakanabikoramo amakosa menshi. Ubwo bushakashatsi bwakorewe ku bantu 404 bakunze kugaragaza ko bafite ibimenyetso bike by'indwara zifata ubuhumekero nk'inkorora n'ibicurane. Ibi byerekana ko guhoberana bifite uruhare mu koroshya umubano n'urukundo no kugabanya ibibazo by'ubuzima nk'umunaniro ukabije, indwara zifata igice cy'umutwe muri rusange, n'udukoma urusyo dukomeye n'ingasire. Guhoberana ntibishimisha bose cyangwa se ngo bikorwe mu buryo bwiza gusa. Iyi niyo mpamvu hari imbibi ntarengwa nk'uko bisobanurwa n'abashakashatsi. Dore ibintu ugomba kwirinda mu gihe cyo guhoberana. Icya mbere, ntugahatirize. Bishobora kuba byiza kuri bamwe no ku buzima igihe bikozwe neza, ariko guhoberana ni ikibazo ku byiyumviro by'abatabishaka. Guhoberwa ku gahato bishobora kumvikana nk'ihohoterwa no kurengera. Icya kabiri, ntugahoberane utekereza ibikorwa by'imibonano mpuzabitsina. Bamwe mu bantu bahobera babyishimiye, byagera ku byiyumviro bafitanye, abantu bakisanga mu bikorwa biganisha ku mibonano mpuzabitsina nko gukorakora ibice by'ibanga, nyamara bikaba byabangamira ubikorewe, keretse mwembi mubyumvikanyeho kandi mubishaka. Naho abahoberana ntibakagombye gushingira kuri uwo mugambi gusa. Icya gatatu, hoberana uhari mu ntekerezo. Wenda ahugiye muri telefoni, wenda uteruye ibintu bimeneka, cyangwa se uri gusobanura ibintu runaka mu nshingano z'akazi, ariko wabona umuntu ukumbuye cyangwa ukunda, kwihangana bikakugora. Birumvikana rwose amarangamutima yakuganjije. Gusa biba byiza uhoberanye witeguye, udahubuka. Wigeze gutungura umuntu ujya kumusuhuza ukaba wamukandagira cyangwa se ukamukubita umutwe n'ibindi bishobora kubangamira uko yiyumva. Akenshi biterwa no guhobera mu gihe kitari icyanyacyo. Icya kane, kuvuga amagambo make. Abahanga mu guhoberana ntibavuga cyane muri iki gikorwa, kuko bamwe bagifata nk'ubuvuzi bw'amarangamutima. Kuvugisha uwo muhoberana ibintu biterekeranye bishobora kumukura mu munyenga wo guhoberana cyangwa se akabihagarika akibikeneye. Gusa ku bakunzi bishobora kuba byiza kubwirana amagambo y'urukundo igihe muhoberana. Icya gatanu, igihe cyose uhoberana zirikana ibi. Itegereza imyitwarire y'uwo muntu muhoberana. Urumva kwiyaka? Urumva ahumeka neza nk'uyishimiye cyangwa se ahumeka insigane? Guhoberana ni igikorwa ngirana. Niyo mpamvu niba kitishimiwe wagihagarika. Niba umuntu urimo guhobera atakishimiye wagihagarika. Nk'uko ubushakashatsi bwashyizwe mu kinyamakuru cyitwa Psychomatic Medicine bubigaragaza, guhoberana no gukora ku mukunzi mu buryo bwuje urugwiro hagati y'abashakanye cyangwa se abakundana byongera umusemburo wa oxytocin ufite akamaro mu bihe byo kwibaruka, ukagabanya cortisol, umusemburo uterwa n'ibibi, cyane cyane ibijyanye no guhangayika. Ngibyo ibintu 5 ugomba kwirinda mu gihe cyo guhoberana twagarutse muri kino kiganiro. Niba utarakora subscribe n'igenda utayikoze, ukande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Nge nitwa Charles Gayigana. Hasta la vista.